presentar, tiene apoyo la mesa, han hecho avanzar. Como hay usted que se presentó la cosa van de, y mambo es como es tuma, me ya voy a seguir la era nueva, aquí para ya yo piso no no, a ver saca, dice, me ya tengo todo mi malo, yo no la ni se la maté de, y no por qué se van a llevar esa manta. Usted ya lo que está niño me ya puede seguir la era nueva, usted ya está bien, usted es guapa bien. Não é para ver o que é que é. Na noni, mas kita kita kali kasang hari, hari muka kita agak sibo, umen dua disuci, agar kaya lama, mundur tu wajib neko, akarasa alisaka, ngan namu tu ini aku sendiri ini, kita bersaya sasa, ada kita ini terima. Imam bos kami, di senjor kiri beri cira, canggung nuko, nuke ngan nam. Kita mampus kami cari cari dan jadi ku jangan lupa pengguna, jadi cuma ana icambere hari jika ada kata pengguna tersebut mungkin cambere jera sekali wa nama foto, apa itu ada bawa cemas agar ada kata pengguna era semua ini mungkin apa itu ada bawa cemas dan salah satu besar hari yang itu kalau muka atau administración militar, desde la seguridad militar, se verá que tampoco un anda, no fue tan adaptado. Acabamos con otro hamia, había un pudo darse un anda, ya está antes, acá la sacó un anda, y esa canción no me dice, había Dacio. Dígate, Gaspar, pasó a mí, porque ya me dejó, por eso la cosita, vamos a ver, Nah, kalau di situ itu sih semua mereka, no, kami perincian, kami semua na, sudah terpisah, datang sih, di situ itu, agak agak sahul, na, lewi, araski, agak aspa, nama juga, boleh pemudahnya nama pemudahnya. Ya, aku, beliau ada kawan cuman sa, awak suka. Ada musibah cakap mungkin tercakap. Kalau mungkin sebab ni, di sini jadi beri risiko. Macam tu tu, saya mula yang akan aku buat. Ibu dia ada rekod. Agar soalan tu mahu betul rekod si. Aku kita achieve. Jadi ada mula ini, bagi bahu, unyolanya perlu mula rekod. Kau erakku. Ibu esok siapa, cari nama mereka. One beri. Kalau musim ba, we have this. Mitar gua hoka, minister ni, area sehel. Orang mesra ko, macam mana pun kita heran orang. Jadi sebagai bogo, ada apa dia orang berasa sih? Tanya kita sahaja, zaman kita orang tu, tak berasa sih. Ni apa kerja orang kalau cuman, kuba sini saya tu newborn. Hati orang tu ni mungkin berpikir sama saja. Kita boleh buat apa lagi tu zaman kita berpikir sama saja ko. Sindi dokumen itu. Ia ambil. Perlu sistem pun dah kau jangan sistem tahu jangan. Nyamara merupakan diko. Ba ordinas. Ba gara-gara itu meminta objekabu. Haha, tu. Kagara-gara ko. Meja boleh spray. Muda heran mah. Atun simbu. Ini yang apa? Perlu orang yang kau cakap mana? Abu gakku. Ia terlalu tunggal pisto. Muri bilang kata. Nyamara mungkin kau rasa spray. Witpa. Nggak mau bisa jin dia. Aku kau ni Maya. Kau mesti ada nak cium nama ni. Ya ibu nak. Ibu aku ide kau petarai dia taruh. Nuga kan aku tuan ibu anda. Tak akan aku bawa sangka masa suku mana. Ya tuh. Murukur dah mesti. Bawa sangka masa suku mana.
akora icyaha basanga igikorwa inzego zifite ububasha zigiye kubisuzuma basanze muri ya masasu umunani yose afite karibu imwe n'enye yari twagaragaza aha ngaha noneho abiri yo bikaba ndetse na kariba harimo ntibayicara umwe usa nkaho yarakorewe hamwe n'ibyarashe kwa perezida wanyu kwa bacamanza nubwo iyo mbunda yakoreshejwe amabi byafatiriwe kubera ko yabonye umwanya uhagije wo kuyihisha usanga bitamuvanaho gukurikirana iki cyaha mujya Godfrey tumaze kumva impamvu zikomeye zituma gukekaho ibyaha bibiri banamenyeshejwe umwanya ni uwabere kugira ngo uziregure nyakubahwa uribanda ku mpamvu zikomeye nawe muzandika wari zigarukaho nyakubahwa perezida w'urukiko nyakubahwa bacamanza mu by'ukuri impamvu ikomeye ya mbere intera yo kwica intera yo kwica umwana uzugashaho ijambo mu by'ukuri iki cyaha ntabwo nagikoze koko nawe bigaragarira uyu mwana ntacyo mfa nawe nta n'ubwo ndamuzi ndasohoka rero ku mwambaro uyu mushinjacyaha icyo mba nawe napfuye n'uwo nyakwigendera ntakigihe ko ntabwo uzi ko usingiza intoki ubu munsi bavuga ko kuri iyo tariki ebyiri zo ku cyumweru ko niriwe mu ishyamba mu matungo yanjye uwo munsi ntabwo niriwe mu matungo umunsi niriwe nagiye gusura umwana wanjye njya ku ishuri rya Kibungo nagiye saa mbiri za mu gitondo navuyeyo saa munani n'igice nibwo umwana amugabije kohereza animateri ntabwo rero nigeze nirirwa aho bw'imbogo imbogo nagiye nimugoroba aho nari mpugutse mvuye gusura umwana wanjye nibwo nagiye kureba amatungo uko impamvu nari ngiye kuyoperera nuko nisabwe serivisi nziza kugira ngo mbashe kuba nakwishyurira umwana dore ko nari ndavuga ku kazi muri iyi minsi ko yo kuwa mbere n'aho kuwa kabiri icyo rero ngo turi nimugoroba kugira ngo ngende iyo amatungo nayatanga nagurishamo ngo mbashe kuba nabona iyo serivisi nta n'ubwo ndabasha no kuzimya ku mushumba yabwiye ko izi zinahaga nashakira ahandi ubwo mu gihe nyiga ku mugihe cya saa mbiri minota mirongo itatu n'itanu mirongo ine n'itanu aho ngaho nibwo yumvise telefone ihamagara imajyaza ambaza muri rembo mvuye ko ndi bw'imbogo mvuye ko ndi bw'imbogo imajyaza arambuye atari ko hari ikibazo tumumvishije aha ngaha ntigende ariko mujya Godfrey bakurega kuba warishe mu masaha ya saa mbiri n'igice bishyira saa tatu ibyo tubwira ni imirimo wakoze ku manywa gusura umwana kujya kureba amatungo ikigaragaza ko ibyo biba bikoze ku manywa ni aba batangabuhamya babivuga barimo umushumba wawe umumotari we tubwira ibikorwa bya nimugoroba warangije imirimo yose yambaza yavuga ko ndi kumwe kuko ikintu gishaka ngo ntigaragaze aho ntari kiri umurongo wose wagiye gusura umwana ubwo yo saa munani ujya mu matungo nimugoroba avuga ko umwana ariho yarashwe saa mbiri n'igice bishyira saa tatu saa mbiri n'igice bishyira saa tatu icyo gihe nari ndi mu cyaro ngendo bw'imboga naguyeyo mu gihe cya saa mbiri n'iminota nka mirongo itanu kuko bari bwije neza n'indi telefone ari saa mbiri ariko zari zishyira saa mbiri na mirongo itanu kuko twavuyeyo saa tatu nibwo n'imvura yagwaga ndanze n'urumanda ku rusengero ariko icyo gihe nabwo azamuhamagara amaze ati se wihehe ngo ni nyuma urakora iki nagiye gusura amatungo yanjye ariko azamuhamagara bityo uvuga ku batangabuhamya batatu barimo umushumba wawe barimo umutwari bagomba gutwara n'aho ugamye imvura bose bemeza ko utagerwa imbago muri ayo masaha ahubwo wari kabarore umumotari ntiyagutwaye kubera ko imvura yagwaga paraswazi akavuga ko ariho naho ugamye imvura iwe umushumba akavuga ko ahubwo wahageze saa tanu na mama abatangabuhamya batatu ugira icyo ubavugaho ntayaka umushumba rero arambeshya ko
ntabwo yavugishije ukuri ubundi ndageze nijoro igihe cyasangiye umwanya n'igice n'amasangiro ngo rwose ubundi ndageze neza mu matungo neza iwe mu rugo n'isaha ebyiri yo nijoro mu masaha atatu cyangwa mu masaha abiri na mirongo ine n'itanu ngaho ngo ndakekeranya ko hari nijoro n'uburyo yakubye byarambeshya mu by'ukuri ubushinjacyaha mbere y'uko duha ijambo uwunganira Meja Mudaheranwa hari icyo yifuje gusobanukira yavuga ngo mwe mushingiraho kuvuga ko arashe uwo mwana ngo bapfaga iki ntabwo cyumvikanye hano muri iki cyumba umuntu ntiyazinduka ngo afate umuntu wigendera murasa uretse ko bitabaye na mubwo ko baba basanzwe bagira icyo bapfa ariko hari ibintu bitandukanye byavuzwe n'abatangabuhamya batandukanye harimo ibintu bibiri hari impamvu yavuzwe n'abo mu muryango na se w'umwana mu buhamya yaduhaye atanga ikirego hakaba n'ibyavuzwe n'ababonye arasa ku byavuzwe na se w'umwana yaravuze ati yavuze ko impamvu bakeka mu kurasa umwana we yamwibeshyeho yagomba kurasa abo bari kumwe gushobora kuba yaramugiye anateye inda umwana wa Majoro Godefroid Mudaheranwa noneho yamara kumurasa agasanga atari we Maître Moses, umwanya ni wawe wunganire umukiriya wawe uragaruka ku mpamvu zikomeye zavuzwe kuri buri cyaha ugaruke no ku ngingo z'amategeko nyakubahwa perezida nanjye ku bucamanza nagira ngo mbere y'uko ntangira kunganira urukiko runyemerere mu izina ry'uwo nunganira ndetse n'iryanjye tubabajwe n'urukiko aho rwahera rufata icyemezo nk'uko ubushinjacyaha bubisaba ni ukugaragara impamvu ni ukuboneka ko impamvu zituma ukekwa akekwa rero tukavuga tuti ifoto yafotowe twabonye muri dosiye nyakubahwa perezida muri SMS ubwayita avuga ko ari ikimenyetso dushingiye ku bintu bibiri cya mbere ni uko iyo foto yafotowe nyakwigendera nta na hamwe ihura nta n'ubwo igaragaza ko warashe ari Majoro kirekire ndetse n'iyo foto nta n'agafoto kajya guhuza ko mu gihe cyafotorwaga yari ahari bityo iyi mpamvu ikaba kuri ubu rwego itaba impamvu zikomeye ikigo kashingira mu kugira ngo ruhamye icyo ubushinjacyaha bukurikiranyeho mu ngingo y'ijana kabiri ubushinjacyaha bugaragaza ko hari n'impapuro zo kwa muganga twebwe tubona ko mu by'ukuri nta mpamvu zihari zikomeye kuko gupfa kwa nyakwigendera nk'uko twabivuze gushidikanywaho ahubwo ikirego ubu ni iki ese gupfa kwe gufite isano no kurasa kwa Majoro Kirikiri ese ibihari bigaragaza ko Majoro Kirikiri ariwe warashuye amwana noneho urukiko rukaba rwashingira ku bihari bigaragaza bituma ukekwa akeka icyaha yakoze iyo atari uko bimeze amategeko ashobora gusabira ufunze iminsi mirongo itatu by'agateganyo amategeko n'impamvu zashingiyeho wabyumvise burasaba iki rukiko icyo nsaba urukiko nuko wakwizera urukiko nawe nuko wacamuza nuko urukiko rwashishoza neza ku buryo tumubajije kuko ikibazo cy'imfubyi kitagera rukashoza neza ku buryo ntabwo rukandemerwa iyo byaha byo byemezwa iburanisha ry'uru rubanza rirapfundikiwe icyemezo cy'urukiko kizasomwa tariki 25 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka hano ku cyicaro cy'urukiko saa tanu z'amanywa